Kigali oya Bugesera urumva tariki 18 impamvu gusaba kuzana match ku cyumweru banya kubaho bareyo urumva ngo niko iryo kete ngo Bugesera igomba kwandika rigomba ko ariteye kubwo impamvu z'inzara ikabije n'ubukene butwugarije twebwe abayobozi ba Bugesera turifuza ko mwareka match twari dufitanye ku wa mbere igakinwa ku cyumweru saa 9 i Bugesera mu gihe mwaramuka mwemeye icyo cyifuzo tubaye tubashimiye n'agakete gatoya wagize ngo se ni kete rirerire hanyuma agahijya agasinya ko bafite inzara nini inzara ikabije n'ubukene bubugarije bunuma urumva ngo barakubitira abakinnyi kujya kuryama hanyuma Rayon Sports nayo ikavuga iti okay reka tubamara ubwo bukene rero n'inzara ikabije dukeneye ku cyumweru abandi bakavuga bati hari igihe hari ababika inzika bakavuga bati Bugesera turakuzi vuga uvuye aho wigeze guhinda gatana umukino twari twashyize saa 10 dushaka kuba saa 12 urahinda gatana uvuga ngo ya ngo nimugarure saa 9 ngo twego gukina ku matera biratugoye ngo ibyo bintu ntitubishaka ako kantu urakibuka abaruye boroshye ibintu n'amafaranga ku wa mbere ni mu mibyiza turemera tubababarire ariko mutugaragarije ko mufite ubukene bukomeye n'inzara ikabije tugomba kubamara abareyo iyo bagiye amafaranga urayabona sibyo noneho banatsinze rutsira kandi mu mibyizi bagiye ari bakeye mu mibyizi bagiye ari bakeye baravuga bati rero match muyishyire ku cyumweru ari wowe Bugesera wakinnye ku wa kane natwe twakinnye ku wa kane amasaha biteganywa arimo umva nota bene iryo kete rigomba gusesekara ku mbuga nkoranyambaga n'ahantu hose abantu bagomba kubona rubanda bakaribona ibi bintu Bugesera se irabyemera yabyemera igashyamo ngo kubwo ubukene bunuma mu Bugesera n'ubukene bunuma mu Bugesera rukaba rukinga barindwi ubwa periyo uyu munsi asubukura n'imyitozo kuko Adili yari yabahaye akaruhuko k'umunsi umwe kejo babenshi bari bari no kuri match rwose barasubukura imyitozo bitegura iyi match ya Etincelles yo kuwa mbere tuzayigarukaho ariko ubwo nyine bya Bugesera na Rayon Sports byo mu biganiro byacu wenda turaza kubimenya niba koko match yimurwa cyangwa se iguma ku wa mbere ariko byiza by'ibiganiro ibyo nk'ibyo byose mu Rwanda bakagombye kuba baganira hakiri kare niba ari ni izo ntege nke z'ubukene bukabije n'inzara inzara kuko n'ubundi n'ubukene bunuma kuko bitinda na ya ndiyo ku wa mbere kuko urumva abantu nabo bagira gahunda baba bati niba mwemeje ku cyumweru mutubwire tubishyire muri programu umureye akamenya ngo ku cyumweru nzamanuka i Bugesera cyangwa niba bigumye ku wa mbere bimenyekane nyine nabyo Andre ni ona na wiri esomba ati ntababeshye rwose nange sinzi igihe nzagarukira abati mu byukuri nakubiswe ikintu dukina na Etincelles byari bibabaje igikomeye nuko uburemere bwabyo butatekerejweho niyo mpamvu biri gufata igihe kirekire tumwe tutese Rayon Sports urabona iri gutambaza mu gihe udahari ati kuri ubu ndabona hari kiri kwiyongera ugendeye ku ntego abasore batangiye kumenyerana hari abakinnyi benshi bashya baje ubwo harimo kumenyerana même si je pense qu'on aurait pu faire mieux et gagner plus ati kuri njyewe ngereranije na match zatambutse kuri ubu hari uguhuza no kumvikana nubwo ntekereza ko twari kuba twarakoze neza kurushaho tugatsinda byinshi birenze gutsinda kimwe tese uzagaruka ryari tugutegereze ryari ati ibyo si ibyanjye kubisubiza ndatekereza ko dokiteri ari we uri mu mwanya mwiza wo kugisubiza ariko ndizera ko ari vuba tese uri gukora iki ni jimu uri kwiruka ati nta jimu ati ni ukunanura imitsi kine na muganga Patrick ngo ni Rutamo ati kuri ubu ni kine tase ni nyuma y'icyumweru bibiri wategerezwa ati simbizi c'est pas à moi de répondre à ça je pense que le docteur peut-être il est mieux placé que moi pour parler de ça mais j'en espère que c'est pour bientôt
on espère. Qu'est-ce que tu es en train de faire? Tu fais le gym? Oui, mon rayon sport est à mon timo. Séance de kinésithérapie avec le docteur Patrick. Donc c'est juste la kiné pour vous. C'est après des semaines, une semaine qu'on peut espérer. Je ne sais pas. Je ne sais pas.